Twakomeza, twari tukiri kuvanga. Nk'uko twibukiranye ko hano uko twagiye tubikurikiranya, twashyizemo ibiro 8 by'ibisigazwa by'umuceri, dushyiramo ibiro 10 by'ibigori, dushyiramo kiro cy'indagara, dushyiramo ibiro 2 by'ibihwagari, dushyiramo premix, dushyiramo ibihwagari, indagara, premix, ibisigazwa by'umuceri, soya. Soya hano twakoresheje ibiro 6, ibiro 10 bya burana, ibiro 10, ibiro 8 by'ibisigazwa by'umuceri, indagara ikiro, premix amagarama 250. Noneho turarangije kuvanga, ubu tugiye kwerekeza hehe? Noneho bo kamera nitwerekeze hehe? Mu kiraro. Tugiye hehe kugabura ubu ngubu? Noneho ubu tugiye kugaburira bya byana byacu bifite ibyumweru 12. Ntango kuvanga, icyo isomo twari dufite mbere ryari ukuvanga, none turangije kuvanga. Se niba tumaze kubona ibiryo, murabona ko bivanze neza, noneho hose buri kintu cyose kiri kubonekamo. Tugiye guhita dukurikizaho iki? Tugiye gukurikizaho uburyo bwo kugira ute? Kugabura. Noneho tugiye kureba ese koko ibi biryo tuvanze amatungo ashobora kubirya? Icyo nicyo tugiye noneho kugira ute? Gukora. Ubu twagenda noneho tukajya kugira ute? Kugabura. Twamaze kuvanga, igikurikiraho noneho ni rya gaburo tugiye kurihereza utwana. Murabona ko zibasha kubirya. Icyiza rero cyo kubigabura gutya bitarimo amazi, utu twana dutoya kenshi na kenshi dukunda kugira diyare kubera tuba ari dutoya. Ni ngombwa ko rero utugaburira ibintu bitarimo amazi, kuko iyo ushyizemo amazi biragira dushobora kurwara diyare. Ahubwo kubera tuba turi konka rero, ni ngombwa ko utubiha bifashe gutya, kugira ngo ribiri bifu gutya, kugira ngo nizibasha zo kurya zize kugira ute? Kujya kunywa amazi ku ruhande. Ndumva ku kijyanye no kugabura, isomo ryaba ryo kugaburira utwana ari aha twaba turigarukirije. Ubutaha tukazakomerezaho tureba noneho se ibyana byacutse, ko bimaze gucuka, noneho byo twabigaburira gute? Ibi byana byacu ntibiracuka, mu byibuke, ubu turi kubigaburira bikarangiza bikajya no kugira ute? Konka. Ese noneho byacutse bizaba bimeze gute? Murakoze, naho ubutaha muri videwo ikurikira. Uwagira ikibazo yabaza muri comment, tugakomeza dufashanya mu bworozi, kandi n'uwagira inyunganizi yayitanga, nabyo ni ingenzi kandi birakwiye. Umunsi mwiza.